Ejo rero Eric Nshimima duhere kuri umutoza wungirije Edouard Utaisiri yavuga ati twebwe turababaye kuko ikipe yacu yakabaye itsinda nuko dufite abakinnyi badafite ikintu badufasha mu bijyanye no gusatira. Reka twumve Utaisiri Edouard dusoreze kuri Eric Nshimima avuga ati ikipe icyambere ikipe yango yari icyambere na tatu ageze kuri Sefu aravuga ati abakinnyi mu bareke bigaragaze bidagadure ati icyambere nuko baba batanga umusaruro mu kibuga. Reka twumve Edouard Utaisiri umutoza wari waragijwe ikipe rero ya Gorilla FC umukino giye ikintu nabwira abafana cyangwa abanyamakuru cyangwa ubuyobozi n'abafana bose bakunda umupira w'amaguru ndababaye kuri uyu mukino n'ubushize twari turi kumwana n'abarababwiye ko dufite ikibazo muri côté offensif bo tumaze kubaka ikipe nk'abatekinisiye tactiquement ariko ikibazo kiri offensive tugenda tukireba natwe turimo turibaza se ni ibiki n'icyo bicu kibazo giye nababwira ko mu mukino wa gatatu ari byinshi byo gukora ari zindi solution tugiye gufata kugira ngo turebe nimba mu ikipe yacu tufata indi solution kuko nakumutwara kwita kandi bafunze za transfer ari ku banyarwanda ari ku banyamahanga cyo gucyo no gukomeza gutravaya tukareba solution ya kabiri bo icyo kibazo turagikemuye turagifatire hafi cyane tubwira n'abayobozi tubabwira iki kibazo umutoza ashaka kuzana mu bantu turagikurikirana turagistopa abana mu maguru mashya niyo mpamvu mwabonye havutse ibibazo by'ubuyobozi n'umutoza mukuru yego ibyo abayobozi babwiye nibyo ariko ubu ngubu ni ikibazo cyo muri vestiaire cyangwa ikibazo cyo kuvuga ngo umunyamahanga cyangwa umunyarwanda ibyo ntabwo byari mu ikipe yacu ikimenyimenyi mwabonye n'ukuntu dukina dufite kolekitivite nziza niba mudafite kolekitivite nziza ntabwo mushobora gukina kuriya arimo ibintu by'amacakubiri cyangwa ibintu byo kuvangura abakinnyi mbo njyewe nta influence mfite cyangwa nta muntu wo muri komite cyangwa umuntu umwana wa perezida ngo azi gushyiraho influence kuri agenda umutekinisiye mbo icyo ukuntu mubona kuri bande tushe niwe badezinye ko agomba kuba dete tekinike nimba ari dete tekinike agomba kuba nawe ugomba kumwumva nimba ikipe ikubwiye uyu nguyu ni dete tekinike ugomba kumwumva ibitekerezo bye nuko mu muri football bigenda yego cyangwa umwe no kubona munota 3 ikindi uri mikino yose nagwisa muri foot uko ugenda babantu babona ko ujya ku gasongero ufite performance nziza ekipe zigenda zikwitegura zikwizera kwitegura ko bishoboka kuko nawe ugomba kudefenda ko ukomeye ntabwo ari umukino ubundi amakipe yose tuzajya duhura nzi ko azaba ameze gutya ariko ni ekipe narebye ubushize bakina na APR bari agresive cyane mbasede ariko natwe twabuze igitego dutsinda igitego ari indi okazi twabonye twari gutsinda bibiri tutari ko twari kubapoze muri je tukakomeza tukina umukino wacu ariko nuko ni shampiyona tugomba guhatana cyane tuzadusaba imbaraga nyinshi cyangwa umuntu uko twabonye amanota 3 ameze neza kuko twavuganye ni ku cyumweru umusitiri yahise atangira imyitozo ko bazi ko ari abayisilamu ntabwo batinda twahise tuganira nawe bari tayari tuza dukomeza ko turi muri parikuru turi muri shampiyona nibaza ko yagarutse babonye ko n'iminota yakinnye yari iriya ariko nta kibazo afite natwe kumufasha no gukomeza kumuba hafi nawe akadufasha reka nivugiye kuri twe twabyakiriye neza kuko deja ari Sefu ari Christian hari ibintu tutashobora niba muri ekipe nasiyonali bamushaka Christian ntabwo twavuga ko bo bafite ukuntu baba bamurebye bumva ko bamushaka bakamujyana nta kibazo kuri Sefu cyangwa umwe nuko nazi ko yakinnye ku wa mbere umunsi turi ku wa kane
match yakinye kwa kane hano na match gaituru kwa mbere no kwa afite match fitness twa tumukeneye cyane kuko yewe byashimisha umukino ndo kinya match aho gukora entraînement na ibindi ibindi na bivuga mureke bakinye babe free ntabwo ari ntabwo Sefu niwe yakoze biriya hari abandi bakora ibirusha biriya abo mu supporting niba byabyi byagenje kuriya basi n'umuntu ninde adakosana ninde yanu adakosa ko cyangwa ngo kuntu twe tugomba kumuba hafi nahise namuhamagara namujya kuraje dukine umupira n'ubundi ikibi nuko yakora birakaza ntanyinire neza tanke numva ko agomba kumu musaruro ibindi ni ntabwo ndi umupolisi wewe wo kumukurikirana ibyo akora toza bama kipe yombi aho ku munsi weje rero ni kipe ya Gorilla yatsindwaga ni kipe ya AS Kigali igitego kimwe kubusa witwa Rutayisire Edouard avuga ati jewe rwose ndababaye ati ndababaye bidasubirwaho kuko nakabaye insinda umukino atari ko twaguza abakinnyi beza secteur z'ikibuga zose yaba mwizamu muri defense médiane atari ko ikijyanye n'ubusatirizi ati nta kindi twagikora kuko isoko ryarafunze atari ko tugomba gukomeza gukora cyane kugira ngo turekore cyo twahindura atari ko banyamakuru rwose muri imbere yanjye ndababaye kuri Eric Nshimiimana na bavuga ati giye rwose nta kibazo kubikipe wenda mwabonye ko yangoye ati suko wenda turi abaswa atari ki cyambere burya muri football nuko ubona amanota atatu niyo abari ingenzi nacyo kiba cyazinduye amakipe yombi kugira gushaka amanota atatu bageze kuri Sefu niyo nzima ku byamubayeho muri Kenya Eric Nshimiimana aravuga ati rwose ibyabaye kuri Sefu buri mwese yamubaho ati namwe banyamakuru umuntu agiye kubacukumbura ntiyabura ibyo bibi bimukora baravuga ati mureka abakinnyi bumve babuhutse niba Sefu yarakoze biriya hari nabandi bakora ibirusha biriya ahubwo mu mushyigikire niba byagenze kuriya numuntu ataravuga ati se ninde udakosa aravuga ati rwose cyo icyangombwa tugomba kumuba hafi ati nahise muhamagara ndamubwira nti ngwino dukina umupira ikibi nuko yakora biriya akaza nakine neza ati cyangwa rero nuko kumpa umusaruro n'ibindi ntabwo ndi umupolisi wo kuba namukurikirana cyangwa se kugira ibindi mubaza bigenanye nuko yitwaye ati cyambere nuko yakoze biriya ariko akampa umusaruro w'amanota atatu ati akampa umusaruro mu kibuga akampa umusaruro mu kibuga nk'ibyo ikipe imusaba n'undi niyo masezerano yarasinye ati ibyo kuba najya kumukondana ngo wakoze amakosa nayo ngo ikipe ibamushyira mu bihano atakimara gukora birana se muhamagara nabwira ngo ngwe ni Kigali dukina umupira ibi sinshaka kubitegamo bya Eric byo kuba yasigirije Sefu ariko Eric tumuha igihe gito tuzamufata none se ubundi tuzamufata n'ubundi arimo arasupportinga Sefu uyu munsi sibyo ashaka kugaragaza ko Sefu nta kibazo ntacyo bitwaye ariko ejo bundi Eric yibuke ko yashatse kwirukana mukonya reka mwibutse azinyweri naha reka ejo bundi gusa Eric Nshimiimana badukurikiye yibuke igihe Sefu nane Emmanuel Crispo yari top score afite ibitego birindwi agakora amakosa ajya gusa naya agahita mwicaza byamuvira kwirukana muri AS Kigali atarangije n'amasezerano kubera ko tukabeshyanye sibyo nanjye ngubwira tukabeshyanye Eric Nshimiimana dushobora kubira muri context yo kuvuga ngo wende ugiye gufasha umuhungu wawe no kumuproteja ntacyo bitwaye ariko Eric Nshimiimana ubu buryo urimo urasupportinga abakinnyi babasinzi ariko impamvu nase wakirukana umukiri ibaze kazu kuki mubitindaho kuki none se muri bajya koko Sefu yaguzwe apeli yamwirukanye none se mu byatumye apeli yamwirukana niki c'est discipline ni discipline none se Kigali yamuguze itabizi ahubwo nibiragaruka muri iki gisubizo nyine aye Kigali irabizi ko Sefu atoroshye magambo make ntakundi ariko atanga umusaruro mu kibuga nta kindi AS Kigali tunze hose imukeneyemo ni kwa kundi na Tomiri yaje avuga ati muhagire nashaka azaze inzoga tuzisangire ariko cyo mushaka ugiye mutegeyo ni mu kibuga Dr Petrovic niba tsinda we wimbwira ngo yaraye mu kabari harimo controversial none kuri muhagire byagenze gute se yangakongera amasezerano yaravuze ati umutoza kirangonge sinakongera kuko wowe Eric se umutoza gase se zishize ntuzi ko muhagire yaravuze ati jewe nanga umuntu bayisenge mbese n'usaruro yashaka kuzajya muri position ariko akankurikirana hanze unkurikirana hanze yamushaka iki se nyine izi gahunda nyine zisa kandi yarashatse kwirukana mukonya bakamubwira bati match turayigutsindira ariko mukonya namwirukana muhagire ntabwo amushyira amategeko ngo bishoboke urumva bishoboke muhagire nico bapfire mureka ko ari ibye
umutego umusaruro musaruro turaje tubigero muri polisi turagakina mu kibuga turaje tubigero muri polisi ariko Petrovic ari Marite turaje tugera kuri Marite turaje mbajyana muri polisi wigeze ubona hari kibazo cy'umusaruro kuri Petrovic oya yamuteraga ibitego uko abishaka anagafire hari nibyo file kuzo ntabwo bidutwaye kibazo nuko Eric uyu munsi asize amata akabasutseho fanta ku muntu bita Sefu avuga ati njyewe icyo nari nyene na atatu n'umusaruro ibyo kujya gusinda nabiki ntibigire icyo ntacyo bitwaye ariko ngo nituzumve rike yirukana ngo navuga ngo ndanira ngo kubera ngo mitwari yawe ari rike genemera wivanga ibyo amavubi na isi Kigali twaguze Sefu tumuzi twa nitwari tuyobye ko yatorotse muri apeli shyorongi yego mu magambo asobanutse yego turabitindaho duti Sefu yatorotse muri lokale ya apeli Sefu sinibukana ni makosa yakoze Sefu yakubise kampu y'amavubi arayigonga narabibabwiye uruko ko nabivuze hano kazuba bigeraho bamwera iminye none se kuzubita portail none se tujye mu bintu byinshi dukeneye kuvuga ngo Ice Kigali yaguze Sefu imunsi Apeli yamwirukanye cyo tubivuga neza Apeli tamushaka yego kandi nyamara abarumvikanye ariko Ice Kigali namugura polisi mwanga navuze ngo twarire bivuze ngo Ice Kigali ntiyaguze Sefu nk'umurokore Ice Kigali ntiyaguze Sefu nk'umukinyi iramushaka mu kibuga nta kindi bavugana Sefu yararamukabari Sefu yakora iki icyo bamukeneyeho ni mu kibuga nibe munanira ubwo aza kwakira ibintu yaba sinkigiye kibazo mfite ni iki ngiki Eric Nshimimana uyu munsi tumubona kuri bande tusha ya Kigali kubera discipline yamuranze akiri umukinyi ari gutanga umusaruro ari gufasha abakinnyi b'abanyarwanda uyu munsi nese uwo Sefu narangiza gukina azafasha iki aba muri inyuma kazu wowe uri kubwira umuntu ariko Eric ibi Sefu akoze Eric nawe Cristiano abikora Eric se yarabikoze Cristiano abikora Eric ntiyabibayemo ariko ashaka kukubwira ati nakinanye n'abasinzi bari ho ubungubu bava mu kabari bari he bakaza tugakina n'abantu bari he anta babayeho gutekereza Eric ntiyabikora ntiyabyigeze babebe kanitonda Tureke ibyo kuvuga ngo Eric yarakijije. Eric aterana akiri n'umupagani. Kabisa. Ariko Eric yaritondaga. Abakinnyi bose. Nta narimwe bavuga ngo Eric ngo umuntu boshya. Nta narimwe bavuga ngo Eric ngo ashonye n'umuntu. Ariko Hagens hano yashutse abakinnyi. Urumva kazungu. Hano ngo guha abakinnyi. Go ahead ababwira ati mwebwe mujye mujya mu kabari muraremo uze mu mata tunyere icyo nyine nakinye. Wabyo bica kazungu. Weka tatararagamo. Nuvuga ngo ingaruka nizi ya kazungu ntabwo uri kubyumva. Ingaruka nizi. Niba Sefu ashobora kuza reka mbivuge ko yasuzuguye igihugu agakora amakosa nk'ari wowe ukamwakira ku kibuga cy'indege direct ukamujyana ngo yitumukira mu kibuga nungu nuvuga ngo wifatikanyije na Sefu mu gusuzugura umwoshya ahubwo voilà umwoshya Cristiano abikora kuko uyu munsi amakuru namenye arimo kuntungura cyane natunguwe ntabwo narinzi ko Cristiano we hanze y'ikibuga burya ngo adondosha nagize ubwoba ejo narabimenye ivi eh nagize ubwoba nungu kuri barki twigendere ako nakari gaciyemo n'iki musaro nibyo ariko se Eric we muri generation iyo mye kazu abo bakinanye kazu mwibarize yereko cyo kimwe kwisi yari ahantu uzi umukinyi akora nk'ibi ngiba kanatajya mu kibuga basa miri na siri hari barashaga umupira muri za Man City bari se ni ndamurushaga umupira Ben Yarufa ni ndamurushaga 11 bari hehe bari kazu bahagaze ngo Mahmoud Musi bari he ni bakinanye na Eric kutavuga abanya kwigendera jano witakenge byarangiye gute byarangiye gute kazu abo bakinnyi batandukanye mu buzima ntabwo uremo mu munsi ejo ngira inshuti mwemere byarangiye gute kazungu byarangiye gute mwemere si hano siho so byabere mwemere yabone igishoro byatangiye woroshye abakinnyi byatangiye gute kazungu ku myaka yawe boni baracyari bato nta kibazo hano Eric umenye desevare kabisa uri gutegura amanota atatu ariko nutegura hano Eric ngucishijemo ijisho pe umutoza wari umubyeyi kazungu ni bazababeshye ugomba gutegura umukinnyi nejo